duheruka mugena atabaza Cedric ashaka kumutera icyuma. Ubuse bwakeye bute? Mutesi we na n'ubu ntarabasha kwiyakira amaganya ni yose. N'urunana. Ese ni mwebwe? Ko wazindukiye kuri sera tutaranakingura subwo n'ubuhoro munyampa. Ndashaka Nadine. Nadine ugera hano saa 3 usura mutegereza na ryari. Byose no Patrick. Niwe ndangira umugore umuteka mutwe umugore umutubuzi ngo munje amafaranga yanjye. Ni wowe. Wagiye kumurebera se ariko kareka kuzina kuza gutongana muri sado kwa fire y'abandi. Nje hano mvuye we Patrick. Mutumvikanye rero hano guteza rwa serera. Namubuze. Wamubuze? Namubuze nyine. Ndakeka ko yarayimutse no mamuje kumutegereza hano akorera. Sha, mpaka ninge nawe. Ubwo se Nadine yaba yimutse ryari ko yarayavuye hangaha bugorobye. Menya ko nazindikiwe kare kare mu musiso ngasanga Nadine dahari. Cyangwa natwaye ibyo byose kandi. Ubwo baje n'abaturanyi bakubira ko yimutse. Ayenya, yaba yasize babeshye ko yagize ibyago akabatabaye. Ubwo se Nadine yatinyuka gutakaza kanyese n'ukuntu yamutakamengo akamuhera. Byose mbaza ndabizi. Kora urukwe kubyibaza kuko mwafatije kunjya amafaranga nye Patrick. Ngenda rengana rwose ntunanshyire mu byanyu. Mva mbese. Simugushyiramo gute Patrick? Si wowe ndangirira murima, ari nawe mwazaye kuwungurisha. Ariko urongeye icyo nakoze no guhuza ugura n'ugurisha undi mwariyumvikaniye. Urumva? Iki nabasinye nk'abagabo bandi bose bari bahari. Rahera ko bise utarubizi Patrick. Waba uretse kugenda ku bijyanye na Cedric Bude. Urambwira icyo atanyeretse mujye ko rwose ntashaka kumva ibye. Ndabizi rwose n'umwana mubi cyane pe. Ni umwana ubeshya utukana wiba yewe ahubwo urashoboye umuntu ukibana nawe. Tubwire mujye ngo noneho yabigenje ate? Yaranyishe firi. Yaranyishe pe. Ntumbwire ko yagutinyutse mujye. Mbabwije ukuri ko nakijwe no kwirukira mu cyuma nkakwitaho urugi nkavuza induru. Ubwo bashikira nawe kandi bari bifungiranye mu kindi cyumba. Ngo iki? Cedric yaranyishe. Iyo ntakiye ngo mvuze induru aba yanyishe neza byarangiye pe. Nabwo kandi nirukanze ari gushakisha icyuma ngaza kintera. Ibishoboka. Ubwo muntu waraye mu nzi imwe nawe mujye. Kuki utahamagaye polisi koko? Yewe natekereje ko bitewe n'inzoga ko yari yasinze Bude. Rwose sinari kwihutira gufungisha umwana wanjye. Umuntu utinyuka gufata icyuma. Ubwo urumva ubuzima bwawe butari mu bibazo koko. Ariko nawe urabyumva ko yari yasinze. Wahasanga bikoreshwa n'inzoga Budesiya. Yabikoreshwa n'inzoga atabikoreshwa nazo. Uwo si umuntu ni ikibazo gikomeye ahubwo. Umuntu utekereza gufata icyuma mwebwe muramukinisha. Nifitiye ubwoba rwose niyo mpamvu nzindukiye hano ngo rwose mungiye inama pe. Kuko nabwo yarayisarara ngaho mu nzu arahira ngo agomba kutumenesha tukava mu rugo rwase. Muranyumvira di. Ngo akaba ari urusigaramo se. Uko umbwira ibifuti bye rero nduva umujinya urushaho kuzamuka pe. Mana yanjye. Ariko umugani wa Budesiya na rwose ndumva nabimenyesha abayobozi pe. Firi kuko nakubeye mfite ubwoba ku buryo nabwiye abana banjye ngo nibava kwiga batahe kwangira kuru. Birumvikana mujye erega ashobora kubagirira nabi. Ibiyobyabwenge ni ibintu bibi cyane. Hari ubwo bihindura umuntu inyamaswa. Mana yanjye. Kandi urugero rutari kure. Ni Nizeyimana. Ntuzi ko byamuteye gufata mushiki we ku ngufu. Ukagira Imana mwe. Nsiza sinzira gona rwose ari muri nini. Ariko ndibaza ngo nisubira mu rugo ngasanga yakangutse ntari bunsume ko kakansogota icyo cyuma. Ihangane mujye. Ihangane gere kuri butike gato. Ubundi ndibuzo rwose mvugane nawe. Umva Filipo di. Umuntu arakubwira ati mfite ubwoba ko ngiye mu rugo ngasanga yakangutse yangirira nabi nawe ngo niyihangane. Nge rwose ndumva mugeni yabimenyesha ubuyobozi inzira z'ikigendwa. Ntuzi ko guceceka bitiza umurindi inkozi z'ibibi. Dore umukobwa ngarakuba ikirenge. Ese wabyutse mute? Nari maze iminsi ntakuba ibirenge byanjye nagira ngo ntazazana imyate da. Ego mana. Ndabona n'utwenda twiza dukize ku mugozi ngo turambuke nk'utari bugarukire kuri botike ariko. Sha n'ubundi ndajya mu isoko navuganye na musaza wacu ko njya guhaha ibya Noheli. Ego ko muyizindukira. Uzi ko hakirimo icyumweru cyose? Ntuzi ko iyo yegereje hari abacuruzi buriza ibiciro se. Ni ukwitegura hakiri kare tukagura amakanzu yacu atarahenda. Nimushaka nimwigore mungura kuko njye nabyo iminsi mikuru nekereza Beni. Kubera iki mute? Urabizi sinshobora kuva hano mu rugo. Murangurira iyo kanzu se nzayambare ngiye cyangwa nyereka nde? Wivuga utyo shaho mute. Ubwo se ntuzaza tukajyana mu misa ya Noheli koko? Ngewe njya mu misa. Yego sha.
ngewe na fisitire yanjye ubwo twaba tujya mu bandi tuhakora iki kuba nukira. ariko ntukavuge ngo fisitire yawe nkaho uyifite kuko uyishaka. nta misa nzajyamo Beni. basi uzaze tujyane mu gitaramo cya noheli icyo kiba nimugoroba. nubwo haba nijoro sinshobora kuva hano mu rugo. murumuna wanjye rwose wagabanyije kwiheba koko. ko imana izakugera neza iyo fisitire igakira. icyo nshaka kukwisabira ni kimwe Beni. He. ujye mu batayeri hanyuma unshakire ibipande by'imyenda. hari ukuntu nabonye badoda kotegisi za made in Rwanda za zindi umuntu abasha gufura akanika. izo nizo nkeneye rwose. ndabikora rwose pe, ariko nyine ndanakugurira ikanzu nziza uzambara kuri noheli. Mutesi wa kera niwe wakeneraga agasitire keza ko kwambara mu minsi mikuru. ubu bakeneye ikimufasha guhangana na fisitire. Mwana we akeneye ibyo yibinda neza nanukira abantu gusa, ibindi ntabyo akeneye pe. ariko Mutesi wa kera n'ubu bose niba ari umuntu ba Benita, ari nayo mpamvu mbakunda kimwe kandi ngomba kubaba hafi. ahubwo hari icyo nshaka gusaba Mute. urashaka kunsaba iki Beni? ko tuzajyana gusenga. ko ntacyo umbwira se, uranyemereye Mute? yewe ngaho nayo nyumvira firi, umwana utinyuka kumbwira gutyo. ariko iyo umuntu akubajije ubusa amusubiza ubundi. ariko shaka gusubiza uramuzi ukaba ushaka no kumusuzugura Cedric. mbujijwe n'iki se? ushobora kuba waribagiwe ko ari umubyeyi wakureze, uri umwana utikura no kuyuneye, akakugeza aho ngaho ukaba umaze kuba umugabo. ariko ubwo urumva n'udazakomeza kwihangana imyitwarire yawe mibi wacyanawe. ugezeho utinyuka gushaka gukubita mugeni koko? umubyeyi waguhangayikiye akagukunda akakwitaho kuva uri muto kugeza ubu ngubu koko. yaravuye kuguhuruza no kukumvisha ko ndi mubi. wangwa iki? ntacyo nigeze mvuga yo kuguhimbira Cedric. urumva ibyo navuze byose ni ibyo wakoze. ugiye guhakana se ko utagize no nimugoroba wasinze ukadurumbanya bashiki bawe, naza najya ngo ndavuze ugashaka kuntera icyuma. ugiye kubihakana? nagombaga kwirwanaho ko wari utangiye kunkubitera. sebasa nyine nta nesone vuba none ahangaha saba imbabazi mugeni se. ngo ngire ne? saba imbabazi mugeni niko mvuze. gusa ngo ngire kuri fili menya umwana yarazwe si gusa pe. ariko sha ubwo uzi ukina nawe? njyewe ni Gasedro, umuntu w'umusaza upfukamira umumeri w'umugome w'umuhemu ngo ndamusaba imbabazi. nyamara urazimusaba? ntazo nsaba. taze musamo shenzo nta nisoni. kandi njyewe usize icyo ushaka wa mugabo wanditse. ndanabihinduye no zana urupapuro wandikire mugeni umusaba imbabazi, wandike amakosa yawe yose, nurangiza usinye nta n'ikindi. urimo kunyumva? mbabara rwose ko kurwana n'uwo muhungu umuhatira kunsaba imbabazi. mbabara rwose pe. umva urakora ibyo nkubwira cyangwa ntubikora? Cedric oya ntacyo kumbwira. Cedric niwe mbwira urasaba mama wawe imbabazi cyangwa? uyu mugore si mama wanjye ntiyigeze ambyara, aho wamara ndahazi yarapfuye. nta mama w'umutsindirano nshaka. ariko sha wagize ngo ndakina nawe pfuka amavu hano n'ahangaha. ntabwo nufite ngo ureke nkwereke uko nkorwa n'umwana. inkoni yo gukubita nde? wowe se urankubita abandi wa kigabo. aka kanya uvuye mu isoko Beni? nari ntaragenda Mute, nabanje kujya kureba ibibura muri botike kugira ngo nabyo mbirangure. uje n'ubundi nagushakaga ngo nkwereke ibyambayeho. ni ibiki we? kinga urwo rugi musaza wacu atagaruka dutunguye. kunteye ubwoba Mute. ndebera uko nabaye sha Beni. nabanje kwiyumanganya nkasiga amavuta nibwira ko bizashira, ariko ndabona bikomeye pe. mbega ukuntu wababutse we. ubu mbikubwiye maze iminsi ndwana nabyo Beni, ngerageza gukaraba nkasiga amavuta menshi ntatutubika. ni ukugerageza ukongera isuku Mute, ukanibinda bihagije kugira ngo ibikubabura bigabanuke. uretse kwabuka rero ubu noneho no mu nda harandya shawu Benita. mu nda? yego sha, aha mu kiziba cy'inda harandya nkagera gutya nkumva ndiyanze neza neza. mana we maze igihe kingana icyo uribwa Mute? hashize iminsi ndimbwa nkashinyiriza kuko nimye gutaka ngo Fesa natandeba nabi cyangwa akavuga ko ibyo nzi nari nabyikururiye. oya sha ugomba kujya kwa muganga Mute. kwa muganga se bazamarira iki Beni? kwanyika ko ibyo byose biri guterwa na fisitire. ariko ibyo ari byo byose ntiwakomeza kuribwa gutyo ngo wicare utuze Mute. nibyo utegereje ko bazakumenyesha igihe cyo kubagwa iyo fisitire, ariko ugiye ku kigo nderabuzima abaganga bakugira inama. mbabarira cyane Beni, nawe najya rwose, nzajya kwa muganga ari uko bambwiye ko ngiye kubagwa. ukumva se nutifuza bizagenda bite Mute?
Cedric ubwo uzi ko umuntu usubiza gutya ari nyokorume koko uyu mwana yabaye ati marume ni inzira igana he kare kose se yari ariho ubundi ngo narindi hehe wari uri he nyine aho nujya ngo ndatinya kubisubiramo nari mpari ntiwigeze usanga ngo umbwire ikibazo wagize cyatumye uhitamo kwiyangiza gutya ahubwo se fi njye wabanye nawe yamburanye iki njye sinshaka ko akomeza kuntesha umwanya Cedric urasaba imbabazi cyangwa ntazusaba aha ariko Cedric ubu hari uko abantu batakugize koko ngo bakorohere ariko ndebera ibintu tugufatanye n'uko ameze nabi rwose Cedric ngenda ndabona twe rwose tutagishoboye guhangana nawe aho bigeze ndagushorera nkujyane kuri polisi n'icupa ry'inzoga n'urumogi rwose wanywaga urumva kandi menye ngo barahita bagufunga batamufunga ko bagomba no kumenya ko yashatse guteranya icyuma kubera ibyo biyobyabwenge bye ariko se urankurubana ushaka hiki nkujyana kuri polisi tugenda ahubwo se nyine Filipo ndakwemye niwongera kumwita urushyuri rwirwanaho ayiwe sigaho Cedric hafi wa mwana we kugira ngo dushe imbaraga sha Cedric sigaho bita nkwarike kukiri umwana nanjye ngo umwana ingegera gusa nani ko kimeze urankandagira ndekura ndapfuye we mama yewe ndakura ngurekura Fili wa murekuye koko ndekura we ndakurekura gusabye imbabazi mama wa Kicoco ahantu wafashe ni habi Filipo we nako marume ndabara we muratse rwose wamugira imbabazi murekure yongera ndwanye cyakora reka rwose noroshye mufate buhoro sinkorohereje sembabazi vuba none ahangaha sembabazi wandike uvuga ngo mu buzima bwanjye sinzongera kubaka umuntu nduta urumva byose ndabyandika yenda uzana urupapuro abyandike abisinyire urumva Gicucu wandike ngo kurikira se wumva sinzongera gusuzugura mama urumva sinzongera guteza umutekano muke mu rugo urankurikiye yego sinzongera kunywa inzoga n'ibindi biyobyabwenge yego byose kandi nemeye gusubira mu ishuri nzarijyamo rwose pe Gicucu gusa okay gaho cara ngaho ubusa ndandika gute mwanjishe koko cara hano nyine bakuzanira urupapuro icara se arirutse Filipo we arirutse aragiye nibashungurikira ngo mbere umufiri kandi ugira ngo ibyuma rero nzabibagirwa kwishyura bitinda bitebuka ngo uzagira utasha ngo uzagira ute nzabikwishyura ese niba ari umugabo wahagaze tukabivuga turebana ngaho se hagara aho ngaho ngo Filipo yiyemeje guhangana na Cedric uru rugamba azarutsinda ubona akwiye gukora iki naho mu kiganiro urunana cy'ubutaha ikinamico urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba ikinamico urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube kuyigeraho andika ijambo ikinamico urunana official maze utange n'ibitekerezo uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana twumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho butaha barakoze rero abo mu runana basoje ikiganiro cacu co kuri uyu wa kane abatadufashe kuva mu ntango tubibutse yuko ibihugu vya Afrika birenga ku 40 vyari vyaserurikiwe mu nama y'abategetsi bavyo n'umukuru wa leta zunze ubumwe za Amerika bihavuye muri iyo nama hasinywe amasezerano mashasha cane yerekeye ubucuruzi mwumvise kandi yuko mu seruko bwa Kongo naho havugwa ikibazo ca kolera ibiganiro byari bihagarikiwe na Prudence Ngivuna na Florentine Kwizera mwakoze guhitamo BBC gahuza miryango